ibisekeje bintu bijyanye urakomeye cyangwa urasa iyo gimbere nyiniga iyo n'imiliyoni zibiri iyo mashini iyo imyaka ize umunani wowe nawe ngo utware ngo urarimetse ngo utange kuri polisi wowe ibiyi imiti turagurisha tugabure umwese twari byiza ariko urazi icyo bikoze mama yarabyaye ubwayo umuhungu Rendure ngaho cyenda kumena umwe. Nabwiye imizigo turayigurisha cyane umwe wese atwara umwe umwe wese atwara umuzigo wese. Rasa. Rasa mu mutwe uza kugenda ubwira mama ati kagahungu kawe nakisha. Rasa.